Uyu mushinga mpaka shamba letu ugamije ahanini gushimangira imibanire myiza n'iterambere ry'abakora ubucuruzi buciriritse bwambukiranya imipaka. Abagore bakora ubucuruzi baravuga ko uyu mushinga wabafashije kuva mu kajagari bakora neza biteza imbere. Muri aba bacuruzi kandi abubatse ingo babanaga nabi baravuga ko uyu mushinga wabafashije ukabigisha kongera kubana neza bava mu makimbirane. Ubu ni ukuvuga ngo ndagenda ngakurikira ubucuruzi bwanjye namara kugukurikira ngacuruza. Ubundi nkagaruka naramuka mpuye n'ikibazo ndagaruka nubundi ntago no ari nkambere ngo nzagiye n'impagarara mvuge ngo ibicuruzo byanjye n'iki n'iki oya ndaza ninjire kuri immigration mbabwiye ati mpuye n'ikibazo iki n'iki cyangwa nze n'impagarara president platform mbabwiye ati ngiyengeze muri Kongo mbaye n'ikibazo iki n'iki ubundi gikurikiranwe gikemuke inyungu zanjye nongere nzibone nta kibazo. Mu bucuruzi bwanjye nabukoraga dufitanye n'umugabo amakimbirane kubera ko navaga gucuruza akambwira ko ntavuye gucuruza mvuye mu bagabo kubera ko natahaga bwije bitewe n'ubucuruzi nacuruje cyangwa n'abakiriya nabonye. Ariko kugera iki gihe umugabo wanjye yakomeye yarahindutse kubera ibiganiro twahawe na Mupaka Shambaretu. Gusa ngo baracyafite imbogamizi z'ibihombo bahura nabyo muri iki gihe cya COVID-19 kuko ngo hari igihe bohereza ibicuruzwa ntibabone amafaranga yose. Kubera ibibazo bya corona byabayemo harimo imbogamizi y'ibihombo mu bucuruzi kubera ko ibicuruzwa turabyohereza ntituba duhari uwo tubishyiriye aduha amafaranga ashatse kubera ko nta turuzi turi kuvugana kuri telefone. Iyo ndanga ubucuruzi bw'ibihumbi 20 ashobora kunyohereza n'ibihumbi 15. Twohereza ibintu mu buryo bwa koperative ariko ubu ngubu tumaze guhomba 5,525. Betty Mutesi uhagarara International Rect ari nayo itera inkunga uyu mushinga avuga ko bagiye bafasha aba bacuruzi kwibumbira hamwe ndetse no gukora ubucuruzi buzana amahoro mu bihugu byombi u Rwanda na Congo. Ubu ngo bakaba bagiye kubaha inkunga yo kuzahura ubucuruzi bwabo nyuma y'ibibazo bagiye bahura nabyo. Twebwe nk'umuryango wacu ubaka amahoro turabigisha uburyo bakora ubucuruzi ariko butuma haza amahoro hagati y'ibihugu byombi. Ngira ngo wende cyanyuma ni uko tubafasha kuko akenshi hari abadamu baba muri ubucuruzi wasangaga bizana amakimbirane mu ngo zabo yakwambuka akaza atinze yabazanye amafaranga umugabo ati wagiye he watinze hakurya. So hari w'ikindi cyiciro cya katatu dukoraho kijyanye cyane cyane no gufasha kuntu babana neza bagafatanya n'umugabo n'umugore mu bwuzuzanye kugira ngo bacuruze bunguke bitaba ahubwo amafaranga atari ikibazo ku muryango ahubwo abigisubiza. Nino muri uru rugendo twaje kureba ibyo bikorwa ariko tunareba ngo ni gute twakongeramo amafaranga kugira ngo tongere tubafashe tuzahure cya gihombo bagize. Umuyobozi w'akarere ka Rusizi Kayumba Ephraim avuga ko ku bufatanye n'uyu mufatanyabikorwa bakomeza gufasha aba bacuruzi kunoza uburyo bakora muri iki gihe imipaka ifunze. Ibibazo rero birimo cyangwa bishobora kuba byabamo birumvikana ko hanini biba bishobora gushingira ku mikoranire y'abo bantu bwabo bishyize hamwe. Ntabwo mu kubikemura ari ukuvuga ngo abantu tuzafungura imipaka abantu bose bagende, ahubwo kubikemura ni uko abantu tugumya kubashishikariza kwicara hamwe bakaganira kugira ngo niba nyine itsinda rigizwe n'abantu mu mubare runaka abo bantu bizerane kandi kwizerana n'uko buri wese nyine abinyangamugayo. Uyu mushinga Mupaka Shambaretu ukorana n'akarere ka Rusizi na Rubavu mu ntara y'Uburengerazuba bakaba bateganya no kugera ku Kanyaru mu ntara y'Amajyepfo. Janine Ndayizeye mu karere ka Rusizi.